Nsabimana Leonard. Eh Nsabimana Leonard kabisa. Ariko ubuzana rikoresha. Ariko yako brand bari brand bro. Brand bari brand. Nuzari hindure. Ano umeze gute? Ameze neza ubu ngubu kabisa bintu ni fresh cyane kabisa. Byagenze fresh. Byagenze neza kandi turashima na kubyanarangiye neza. Mani shimwe cyane. Na yindi kumwe n'umuvandimwe uri umu graphist wacu bamwita Eve. Arangije arambira ngo uze kumbariza ndandambara ko kampeni yazengurutse igihugu cyose uyu munsi akaba ari Kigali ese araza gusubira mu rugo cyangwa agiye gukwamira hano n'ubundi byose ni kimwe uramusubiza gute ni kuvuga ngo umuntu icyo namusubiza n'ubundi Kigali niho ntigitira niho nshakira ubuzima cyane ko nkora akazi k'umuziki bisanzwe ubundi imbere ntarakorana ndandambara nari ndi umusope n'umusope man bamwe baririmba mu bisope n'ijoro abantu batashye baruhutse bari bakaza bari cyangwa gute bwe maze imyaka nayikoze kuva 2018 abenshi bagiye bavamo ngiye nkomeza kuguma muri game nyine umva niho hano nabonaga kantu n'uburyo nakwitunga n'uburyo natunga umuryango n'uburyo wabaho mfite umuryango n'abana bangahe mfite abana bane mfite n'umugore koze cyane abana bane men abana bane rwose n'umugore mumurangiye kingana gute ako ngo ni bari abana bane gusa nk'ibiri hejuru y'imyaka 10 bro uko byagenze urumva narangije kwiga muri 2015 witwa urumva namuteye inda 2014 2015 abyara umwana wanjye wa mbere yitwa Jonathan nawe arazwi cyane bamwita Jonathan ndandambara ku ishuri noneho mfata icyemezo gitatu tunabana nabaga mu rugo ntaranarangiza no kwishwiga none mbonye ibintu bikomeye ubuzima ari danje bitangiye kumera nabi ngiye nsaba vie nakoze inama mu rugo nsaba papa wateranyije umuryango nabati sasa ukureze bimeze ntabwo nkeneye ko umuntu yajya ahora ahangaha mureke njyewe njye ninjire mu bibazo byanjye niho namaze kuko nakuze njye ndirimba mu rusengero hari ukuntu batwigishaga bakatubwira ati burya iyo winjiye mu kibazo cyawe ninabwo umenya n'uburyo ugomba gukemura ikibazo cyawe njye ninjiye muri ibyo bibazo byanjye ubu ngubu ibintu bimeze neza umugore nkitangira kumuzana 2015 2016 antera n'amashaba 2017 mba nkoze ndandambara mba nayo kuze 2017 nitabira na kampeni Imana yadufasha ibintu bimera neza nyine umuryango wanjye ntangira kuwitaho mu bushobozi bwe nari mfite Imana iduha umugisha nyine n'izina rirakorwa kwa Imana yaguhaye umugisha uyu munsi famiye ibayeho gute famiye ubu ngubu urebye kuva muri 2017 kugeza uyu mwaka urebye nkimara gutangira nigeze kwamaza abadepite 2019 na ndi njyenyine na Bruce Melody twari turabanze babiri icyo gihe bahawe mission ubuzima bwatangiye kugenda neza ndibuka ko ndanashimira na leta y'ubumwe ko yagiye inanyibuka nitabiye ibitaramo bya Chogam mwarambonye baramfasha rwose nditabira icyo gihe nibwo bwa mbere banahembwa amafaranga nakoze ku mafaranga oya nibwo bwa mbere kuva nakora umuziki nabonye amafaranga menshi yarangahe bro njye nyita ko ari menshi ariko mu gihe gito nahembwe miliyoni ebyiri mu minota 30 miliyoni ebyiri mu minota 30 urumva narimbaga iminota cumi n'itanu bambariraga miliyoni imwe none ndirimba Parfuminga Rugende na Tapi Ruje ndabyibuka bitabiba iminota 30 bitabiba miliyoni ebyiri bitabiba miliyoni ebyiri so urumva rero umudamu nawe yamubwiye bitewe na ubuzima twari turimo icyo gihe aba ati ni rwa rwenya rwawe kuko nkunda gutera urwenya sa ndavuga ati sha Imana yongeye muri tsitara ndeka nze mu ntaru icyo gihe nta nubwo nashize kuri konti urumva naje Gisenyi ifite amafaranga mu mufuka nyafite kugira ndebe koko ko ari byo ko ariyo bampaye niba atari ukubeshya kubashize kuri konti njye mva i Kigali ntago ibana nyabiye ugeze ugasanga atariho nanuko nemeraga ko ayo mafaranga ariho ayo ufite niyo yawe bro urumva rangi ndagenda kuri konti nari natanze icyo gihe nawe amira imfunguje na konti kwa ndabikuza ngenda mu mufuka kabisa ewa ndi kuranguza aho kugira ngo amafaranga afite shagura n'abantu bakandya umunigo kwa urumva miliyoni ebyiri
ebyiri kabisa nzifite mu mufuka madamu wa mwahimo zingahe madamu na niwe twatangiye kwanza ubuzima twarafindafindaga nkajya gucuranga nkaturitsa nk'ijana nkaturitsa nka senkani none kiragiye none nahise mukoresha nawe inama tu inama karundura karundura yo mu rugo y'abantu babiri yo mu rugo kabisa arabizi nawe niba uri n'umubyeyi hari igihe kigera kabisa umugabo agakoresha inama karundura uvuga ati ibintu bigeze madamu wa muntu dura hano twavuye urahibuka ndayibuka uko akuntu twaraye hanze ndahibuka uri uko asira strago zose uyu munsi rero tugiye gukora inama amafaranga afite hano nyavanye mu bitaramo byacogamo ariko na nyuma bagiye bampamagara bakamfasha bakamenya bakambaza amakuru ndashima cyane kuko nakoze indirimbo ariko bagendaga bashaka uburyo bakamenya amakuru yanjye bakampamagara kuri telefone bakambwira ko ibintu byiza biri imbere bigira nawe wenda reka dusimbukaho ngaho gake uko ubuzima bwaje kumera neza umudamu namuhagashoro urumva nawe yabaga mu rugo by'agashoro byo ntari bi ari ako wamuhaye fresh ahubwo ngiye kintu cyashaka kumenya ko madamu wamuteyenda nyine biba ngombwa ko mubana amaze kubyara umwana wa mbere ese madamu mwarasezeranye mu mategeko ubu ngubu buriya ikintu cya mbere ngewe ngende umwemeramana kuko nakuze mba mu rusengero kugeza na n'isaha abantu benshi ntabwo bajya bamenya ko ntabwo bajya bemera ko nafata akantu ufite urusengero rwarankuronije akubera amategeko yo mu rusengero nyine mbona nabaye umusitari nabaye umuhanzi ndabyakira kuko ni akazi ariko ku byo gusezerana njye icyo nasubiza aho ngaho nemera ko buriya gusezerana cya mbere ni mu mutwe gusezerana bwa mbere ni mu mutwe buriya iyo ukunze umuntu ukamukunda n'umutima wawe wose ujya uburi uhitaga ufatana gahunda yo gupanga uburyo ki wazakora ubukwe ariko mukamanza mwakora ubuzima kwa so rero ibyo namubwiraga twarakundanye turabana mfata icyemezo turakodesha ubu ngubu nibwo ndatekereza ngiye kuva mu nzu yo gukodesha urumva nibwo ngiye kuva mu nzu yo gukodesha ibyo byose nirukansemo izo struggle imana ikamfasha uyu munsi mfite inzu yanjye ngiye kujyamo n'abana bari no kundebara kuri ndaje mbimoresha ndatekereza uvuga ngo ndashaka ngo byibuze nimuke nko mu kwa cyenda maze n'amasuku byose maze mpite mbafata mbajyane mu nzu yabo bave mu rugo imyaka icumi irashize tubanye tutarasezeranye turi mu bukode ubuzima turwana nabyo ariko ubu ngubu insinzi irimo natwe insinzi iwacu iri kugaragara so imana igiye kumvana mu bukode mbe ndandambara ufite abana n'umugore none porosesi yo gusezerana nayo ni ugusenga cyane nyine imana ikazamfasha kuko ndabyifuza kugira ngo none mbe nzabikora niba warabayeho imyaka icumi ukodesha uyu munsi ukaba ugiye kwimura abana unayibabwiye ngo ndabimura bivuze ngo n'ibindi bizaza kandi ntabwo bizatinda kuko ngiye nizera imana ko buriya imana nyine ifite imbaraga zirutiza abantu bose kandi nabyiza ibyo yakoze ni byinshi bivuga ngo ibintu biri imbere ni byo bikeya kandi ayino yuko izamfasha nkasezerana mu myaka icumi uri mu bukode mu myaka icumi uri muri izo struggle zose muri izo ntambara zose ariko uyu munsi ushobora kuba ugiye kujya mu nzu yawe umuntu adukurikiye cyangwa se umuntu ukuzi nka ndandambara ashobora kuba akuzi iyo ngiyo ukiri muri bya bibazo ashobora kuba akuzi ukiri muri za struggle wicaje umuryango ukababwira terekana injire mu bibazo byanjye ntabwo nzongera gukomeza kubagora ubuzima bwakwigishije iki bro uyu munsi ni iki ufite experience mu buzima bwawe ni ukuvuga ngo ngewe kugira ngo usubize neza icyo kibazo ubundi ubuzima bwanjye narezwe n'umudamu wundi umudamu umunyina wundi yandeze kuva mfite imyaka umwaka umwe n'igice ababyeyi bawe bari umudamu wandeze yarokose jenoside yakorewe abatutsi papa wanjye niwe wamutabaye aramfasha arandera ndakura anjyana ku ishuri materinere ndiga materinere primere na segonderi ariko byaje kugera 2015 ngiye kurangiza kwiga ngo nize ubuganga muri Congo Igoma kubera biriya bibazo by'intambara n'imyigarambyo biba ngombwa yuko ndarata nsubiye ku ishuri icyo gihe n'ubu ngubu deja abanyarwanda ntabwo bajya kwiga muri Congo kubera bino bibazo by'abasi badufungira amayira
yenge nize ikiganga muri imanite aba imanite mnafashe imyaka 4 ariko nashaka kugira ngo nkomeze gende nige na kaminuza so uwo mama rero yandeze ndanamushimira ubuzima mfite niwe kuko abantu bambonaga mu iyo myaka ubundi bavugaga ko ngiye ntazabaho tu ko nari imbyimbya amaguru amateka avuga ko nari ndwaye na bwaki kwira ubuzima ariko aramfata nk'amasoin ubuzima bwanjye buragaruka anjyana ku ishuri ubu ngubu imyaka ibyumweru bitatu birashize turi muri kampeni ndikumva ko yanarwaye undi gushaka uburyo nazaza no kumusura umubyeyi wandeze imyaka myinshi cyane atuye ku Gisenyi niwe nakuze nita mama njye namenye mama wanjye umbyara byakwiri kweri maze kuba mukuru we njye nari nzi ko ari we mama kwe cyo utabanye na mama wawe urumva ni ibyo bibazo by'intambara urumva papa akundanye n'uwo mudamu nanjye mama wanjye nyine tubana mu rugo none papa we uwo mudamu aramutabara aramuhisha aradiringa aramwambutsa noneho intambara icogoye barongera bagaruka papa abana n'uwo mudamu rero niwe yategetse ati yavuganye na papa abo bana bazane bareke guteseka njye na sister to tuvuga turi babiri gusa njye na sister wanjye abana i Kigali we ni umuganga ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi none aradufata araturira atangira kutwigisha nyine imico mu rugo anjyana no ku ishuri kugeza amaze kuba umugabo ariko iyo myaka yindi uko yandeze nduvuga ngo amateka nyine yari ku Gisenyi ahantu hita mu byayi urumva njye ubundi mu bya abantu barwaraga amavunja sinzi niba ubizi amateka yari ndi mu bantu barwaye ivunja bya danje ku buryo none n'ubuzima nari nambayemo abantu bavugaga ko ntazabaho ariko kubera imana nyine iramfashe muza no mudamu arandera ndakura urumva bigira na 2017 nkora indirimbo nka iriya indandambara ndera ubwoba iri gufasha abanyarwanda kugira ngo ibasuzemo imbaraga so nkurikije rero ikibazo mbajije nibyo maze kukubwira njyewe ntamya ko mu gihe umuntu agitera kuka agihumeka utari muri morgue utari muri koma tapfuye uri guhumeka uri muzima ufite imbaraga ne nabwirana nuko bagomba kwizera yuko ubishoboka kabisa mu buzima ukabaho neza kabisa rero njyewe ikindi kandi buriya imana yigufite umugambi uko byagenda kose nungu wa umuntu akubona umuntu umeze nkaka kubona ko uri ku munota wa nyuma ariko imana igufite umugambi uko byagenda kose ugomba kubaho tu bro ndandambara yaraguhinduriye ubuzima abantu baragukunze wabaye umustari kubera ndandambara kubera iki wafashe umwanya ukandika iriya ndirimbo ubundi iriya ndirimbo yari korasi yo mu rusengero nk'uko nabibabwiye nakuze mba mu rusengero mfite imyaka 6 iriya korasi nari nyizi yari korasi yarinze Daniyeli Izandinda yarinze ba Gideyoni amateka y'abari abagabo muri bibiliya bakubwira ko Daniyeli bamujugunye mu rugobo rw'intare bashaka ko intare zimurye ariko Imana iramufashira murinda ngo azigezemo ebana Imana irazitegeka nyine ntizamurya nyine asohoka ameze fresh abantu baratangara mu Rwanda hano rero wenda ndacyari umwana muto yamfite ubu nibwo maze kugira imyaka 30 ariko ngerageza kumenya amateka y'igihugu cyanjye ndetse nkabaza ababyeyi banjye bansobanurire bimeze gute hano byari bimeze gute ariko nanjye nkagerageza nkasoma uramfite smartphone nge namenya amateka kandi ngenda nkurikira na nkunda umuntu ukurikira arabiye ngenda numva ibyo babigisha urubyiruko n'amateka y'igihugu cyanjye so rero nahise mfata amateka y'u Rwanda kuva muri za 94 struggle ubuzima aba bagabo babayemo izi nkotanyi zaduhaye ubuzima zafata igihugu umugabo mukuru w'ingabo yabujije inkotanyi kutazihorera ariko amateka yabo barasufuye cyane bari sufure sana baratesekeye mu mashyamba bashaka gutaha ariko aho bashaka gutaha barabangiraga igihugu cyaruzuye n'ibiki byose numva bagiranye i Rwanda n'itasi y'amazi yuzuye ariko kubera Imana yabo bafite umugambi nyine ko bagomba gutaha mu rwababyaye bagakora nk'ibi byiza turi kureba ubu ngubu so ngiye nahise mfata ayo mateka nkuko His Excellency Paul Kagame yabivuze ari kurahira 2019 niba nibutse neza kuri Stade Amahoro avuga ko ari umunyarwanda ahuje indirimbo yo mu rusengero kurasa ahuza n'igikorwa cyarimo
iyo ndirimbo yiza kuba indirimbo mu rusengero ntago nge nari kuyisora kuko nari guhano yari korasi ariko ari za korasi ziterwa mu mashyi mu buryo bw'umwuka nanjye nabaye muri ubwo buzima ndirimba mu rusengero nari nyizi imbaraga muri mfite imyaka 12 niho natangiye kubona iburemere bw'iyo korasi sundayi ntanyifata rero nyikora mu gisirimba ariko nakoraga indirimbo zisanzwe buri nago nakoraga indirimbo zisamike kuri politique nakoraga indirimbo zisanzwe ariko narabuze ahantu namenera kabisa nawe ubishaka nanjye mbishaka bajya mbona abastari nkumva ndabishaka hari ahantu nzagira gute kweri so noneho mita mfata ibitekerezo byanjye mfata amateka yo muri bibiliya nyabuza n'amateka y'igihugu cyanjye noneho ukurikije ubuzima inkotanyi zabayemo mita nyahuza n'icyo gikora niyo ndirimbo mfata iyo korasi mvanaho Daniel nshyiraho Kagame mita mimba n'ibitero byayo nkora version ebyiri hari version ikangura abantu kuzamutora ariko korasi kabimwe hari indi version ikoresha mu buzima busanzwe mwabonye no muri za Rwanda Day ko bakunda kuyikoresha cyane atari mu bihe by'amatora so ubwo rero nibwo nahise mfata indirimbo ndayisora kubw'amahirwe nyine y'Imana n'umugambi Imana yari mfiteho navuga ko naga ari imbaraga zanjye nge nago ari imbaraga zanjye kabisa ntekereza ko ibi bintu nge nigeze no kubibwirwa mu rusengero ndi kuririmba ko nzakora indirimbo tu ikagira ahantu ndi kuririmba navuye ibyuya ndibuka muri 2014 nahimbaga mu rusengero kwa Gosheni nyuma yabo barandekirita baranarekiritaga icyo gihe barandekirita njya kuririmba muri rusengero rwa Nazare umuntu wari uyoboye bamwita Tibo X Base ni umusoundman akunda gukora sound niwe wari perezida wanjye muri korali yani Tibo niwe wakorokereza papa we rero niwe wari pasiteri wanjye ni nawe muntu wamfashe amvana hano mu Rwanda bwa mbere nkimara kuvaho ngoho naririmbiraga baramanura ko nzava mu Rwanda nkagenda mu mahanga ngo nzakora igihangano nyine gikaze muri n'abantu bakomeye nyine narapingaga narabaga mu rusengero ko mu buzima bwa danje nka pinga tu ariko nusanzwe urapinga ntabwo byo ubu ngubu naremeye kuko nemeye ko byose bishoboka buri kintu cya mbere umaze kwemezwa uremera urumva umaze kwemezwa rimwe kabiri uremezwa nk'ubu ngubu usereka wenda turaza kubigarukaho urumva njye nararikirizwe njyana mu rusengero ariko bamaze kumanurira napinze bati ibintu nibyo kubeshya nyigera ngo mu rusengero utibu wanjye nakubwiye bamvana mu Rwanda kuko ngo pasteur abivuze njya kurimba muri conference ya Nazare ku rwego rw'isi ariko mbabikore muri Nairobi nibwo gambiye nari mvuye mu Rwanda Demir Kenzi iragira nandika indirimbo script ko numvaga ko mu Rwanda hazaba amatora nandika script ya ndandambara Demir Seti bigeze ndayisohora nyikorera audio mita nitabira n'amarushanwa y'abantu bazaririmba imudende hari indirimbo yacurangiye bwa mbere banjyana kuri stade mudende ebani ngiye kumva numva his excellency akoze discours kuri ndandambara ntagiye kumva ageze ahantu mu ntara ntumva akoze abasi bintu bimeze gute ariko tukiraho mudende serious kabisa lakini ndakubwiza ukuri nago nari nzi ko ntago nta makuru nari mfite niyamana ndi kukubwira iba ivuga ati uyu muntu laki mubona ndakwifitiye ari igihe cyawe kizagera nkaguterekaho kuko hari ijambo ryo muri bibiliya nziri imwe nge ntago njya nsoma bibiliya cyane ariko hari ijambo rimwe nzi muri bibiliya murambabare ntago ari njye warihimbye riba muri Ezekiyeli 4:15 urafite bibiliya Ezekiel abantu bari kudukurikira wenda basome Ezekiel 4:15 haranditse ngo maze arambwira ati ngukuyeho amabyi y'abantu bagusize urumva amabyi bibiliya bavugamo ni ya magambo bagutota igisebo umwanda so urumva rero Imana yagiye kuyagukuraho iyagukuriraho rimwe so nanjye rero navuga ko Imana ngiye kiragiye ashatse kumvanaho bya bintu byose ndandambara naga zabaho dore uriya mwana warwaye amavunja bwaki urumva Imana iramfasha imuri kitara ryayo imvanaho iyo miziro indirimbo ikora umuti nta management ifite ndagapeti karaho ngaho afete njye numva nakwigiranya na Dawid kuko njye ntabwo nari nzwi muri industry y'umuziki nyarwanda njye numva nakwigiranya na Dawid niyo mpamvu ubona kuri stage
iyo amagiye kuri stage nkora ibishoboka byose nkagaragara nkandandambara nubwo akaguru kavaho ariko ewani ngaragare nk'uwo mujama bumvishe witwa ndandambara tu nawe ubonaga ngena nkakubita amavi nkagaruka nkasimba bani nyine tunarabikoreye tunonoreka ngaragare nkanje tu kwacyo wigeranya na Dawidi Dawu erega ni ibintu bigaragara buriya ntago ndandambara ntago wamfata mu bahanzi 20 Kigali ifite ubu ngubu uramutse mvuze ngo ndi umuhanzi wo munara nanjye ntago nabyemera niyo mpamvu ugeze wumva mbivuga ugeze ubwoba ni ukuvuga ngo kubera iki nageze ahantu Demidiseti sinitaga ku by'indirimbo ngiraho Demidiseti ntago nitaga ku by'indirimbo ago wasangaga nshaka kwifotozanya na Urban Boys nshaka kwifotozanya na King James nshaka kwifotozanya na Jay Polly nshaka kwifotozanya kuko nasanze abastari nabonaga kuri televiziyo nasanze abastari najyaga kureba muri guma guma nanjye narashungiye za guma guma ndi umuntu washungiye bakankandagira bakansunika imwe narege basekiritaga bati wane murebere hirya urumva rero ngiye muri campaign hari amudende ntago nitaye ku ndirimbo nashaka kwifotozanya nibyo aba batipe reka ntwari ifoto abatipe biwacu babone ko nayiza batazanamenye nibyo ariko ntapoto ra kintu cyose abaye kugeza ubu ngubu ndandambara usije Kevin Kadi niwe nabonye niwe nafite ifoto nawe nta muhanzi mu Rwanda nawe urayicyura nta muhanzi mu Rwanda nafite ifoto nawe kuri platform zanjye ni ukuvuga ngo ndabishimira Imana kandi nkanabishimira n'igihugu kwa igihugu cyaramfashije navuye mu buzima bubi Imana iramfasha impe igihugu gishyira mu gaciro kiduha urubuga twese kabisa ibyo ndabishimira cyane kwa ibindi ndaza kubisubiza Imana ishimwe cyane njye ndishimira ko kariyeri yawe igiri kugenda neza ariko nanone uko ari buvuze wagiye uhura n'abahanzi benshi ariko uyu munsi niba mvuze abahanzi wenda 20 uyu munsi ushobora kugushyiramo bitewe n'ibihe tuvuyemo bitewe n'uburyo abantu bakwakiriye ndetse n'imbaraga wenda wagaragaje kuri stage yawe n'abanyarwanda wenda barabibonye n'uko umaze kubivuga wabivuze ati uyu munsi ntabwo nifata nk'umuhanzi wo mu ntara ariko hari aho wavuye hari n'aho wageze uyu munsi dukeneye gufasha gute abahanzi bakorera mu ntara dukeneye gufasha gute iyo mvuga gufasha gute ni media ndetse wenda n'abashinzwe ibitaramo cyangwa ibindi bintu nabo bagashyiramo imbaraga zabo ariko reka duhere mu itangazamakuru kuko ngiye niho ndi dukeneye kubafasha mu buhe buryo kugira ngo urugendo wagezeho tugere n'abandi 2, 3, 4, 5 bashobora kurugeraho icyo navuga ni uko hari benshi bameze nkanjye urumva nanjye naje nitokeza bisakano nyine karafata kandi mu by'ukuri ntabwo nari ndi mu bantu bakekaga ko ndandambara yakora umuti bivuze ko hari n'abandi bameze nkanjye nka Leonard nasaba media ko ba medita guma muri Kigali gusa harije kajya gufatwa ugasanga nk'umu ngubu kugira ngo mare igisenyi ibyumweru bitatu cyangwa kwezi kose mba numva nta mahoro mfite kabisa harije kujya kugafata nyine kumva wakubera i Kigali impamvu ki buri muhanzi wese umaze kumva yuko yagira akazina yumva yaba i Kigali umuryango wawe uba igisenyi nshobora gufata rimwe nkajya kubasura ubu nimba hano ku gisozi hano kuri yereka niho njyewe mba igihe kinini komegrafiste wanjye Yves we yari yarabitekereje abona movement zawe ukuntu ugenda avuga ati uyu muje ntabwo yasomeye ngo bambara bizi iyo ngiye igisenyi ngenda rimwe mu kwezi cyangwa kabiri mba ngiye kureba uko abapeti bameze ishuri bimeze gute ko bose bariga n'umudamu ameze gute nagenda nkamureba then nkahita ngaruka ahangaha niho natangiye gukora ibintu by'umuziki byandi natangiye nakubwiye icyo nasaba media bajye bagira no mu ntara kuko hari abana baba bafite impano bimeze nk'uko nabigaragaje bashobora gukora ikintu gishobora kubaka igihugu ndetse kikanakomeza no gusubizamo abanyarwanda imbaraga kuko murabizi abanyarwanda baciye mu buzima bugoye cyane so rero kugira ngo dufatanye kugira ngo tugire icyizere cyo kubaho tugomba gukoresha imbunda y'ubuhanzi njye ntago nashobora kurashisha amasasu shobora gukoresha imbunda y'ubuhanzi noneho abantu
bakishima bagasubizwamo imbaraga nk'uko nanjye nabikoze. So hari abandi rero bameze nkanjye media yashaka ikabona bakabahereza urubuga, dore ko byanakemutse iki gihugu buri muntu wese arisanga aba mu itangazamakuru, mu muziki. Kera abantu barahezwaga, barahezwaga muri uriya bwoko ugeze hano gute, uriya agomba kuguma hirya. Ariko Ndandambara rava Gisenyi avuga ati noneho reka nshaka uburyo natigita njye hariya na hariya na hariya, dore mpuye na Lucky. Urumva mpuye na Lucky, kandi urabizi ko ndi mu bantu bamaze imyaka nkwandikira nkutesha umutwe, nsaba ku buryo byageze naho nkajya mbona n'abandi bantu, ariko mwazamuje na Lucky. Ariko ubwo Imana ndetse n'igihugu cyacu kitabogama ahantu hamwe, Ndandambara nanjye mpuye na Lucky mu kiganiro nk'iki ngiki kirebwa n'abanyarwanda benshi. Ibyo byose ndabishima. Ubwo rero hari n'abandi bameze nkanjye media igomba gushaka, bashaka gutanga ibyishimo ku banyarwanda, abanyarwanda bagakomeza gusubizwamo imbaraga ndetse n'icyizere cyo kubaho. Urakoze cyane. Nkubitama agakora sinanjye nkwereka aga surprise ngukorera gato se. Uvuze surprise. Yeah, banyarwanda ndibugira ubwoba ngo leta y'ubumwe ndishibesha yarinze u Rwanda rwacu izaturinda ngo Ndandambara yandera ubwoba. Yego, umutekano rwacu nugwa kwanza, ingabo zacu n'ingotanyi ngo ndawazitinda ziraturinze ndakurahiye ngo Ndandambara yandera ubwoba. Hoya Ndandambara, Ndandambara yandera ubwoba. Hoya nayo Ndandambara yandera ubwoba. Yarinze Kagame izandinda, Ndandambara yandera ubwoba. Arakoze cyane. Surprise ngomba kugukorera, wambwiye ngo mu bantu mufitanye amafoto, abahanzi benshi mufitanye amafoto, ariko Kevin Kade na mafoto mufitanye? Kevin Kade, reka nkwereka akantu ngukorera. Reka dufate ifoto igiye gufotorwa na director Fake Pacific, kuko niwe wagombaga kuhita kurikira ikiganiro next show. So Kevin Kade, ngwino nkwereka akantu dukora. Mamen yaherekeje Fake Ogatoya. Just come my brother, thank you. So Kevin Kade ntabwo yaje mu kiganiro, hari izindi staff yajemo hano, yaherekeje Fake wari hano. My brother, umeze neza man? You good? So, ngino mamena. Ni sawa? So, reka dufati foto. So, kwanza, no, mwanza mufati foto. Fake, banzo wafati foto, nje na remote. Yo, jigino hanu, gino hanu, gino hanu. Ya gwen. Eba, nareka mbanze na naivemu. Sibijo, nje na agoncha kuvang. Ya man, fati foto kawisi. Waya na agoya agotuke kibijo wino imazemi mnyaka, bro. Ya man. Ni sawa? Ni sawa? Reka dufate noneho n'indi ndimo. Kuko ibintu byanjye ndabibeka wa mugabo. All right. So nushaka kumereza microphone and then we put it there. All right. You good? Okay. Eh, nta kibazo. Nice. Gucci. All right, so bro, wakoze kuza, Imani kongere. Kevin, igire hari ibyacu turabikora mu kanje. Kevin Kade ngufitiye boro ya danje nzaguha muri iki cyumweru. Singira hari ya mani. Umuntu wese uje mu hano agomba gusinya hano. Ahangaha. Okay. Wese sinya hano heza neza witonze. Aho ushaka kabisa. Ndandambara. Witonze kabisa. Yeah man, fresh my brother. Imani kongerere, Imani ikomeze kurinde, courage my man. I appreciate. Kandi Imani ikomeze guteza imbere familia yawe, Imani ikomeze yihume umugisha. Iyo nzu ngomba kuyisura, tukayimena amazi.